bitabiriye kino gikorwa. Ndashimira na Dova Business Company yadufashije kugira ngo habe transport na biriya bintu mwabonye byaremewe abantu, ariko igitekerezo ni njye wakizanye. Ni kuki wahisemo akarere ka Rwamagana uyu murenge? Nabaye Rwamagana igihe kinini cyane nkiri muto, ngira ngo hagiye haba kwibuka inshuro nyinshi bitandukanye n'ahandi hantu nabaye, kuko uzabaze na ba Bruce Melody twabaye n'ahangaha. Kwibuka ni iminsi 100 ntago birangiye, n'abandi bafite uwo mutima bakomeza. Njya mbona abahanzi benshi basinya ama contract, ariko ntago nigeze mbona umuhanzi ushobora guproposa company yasinye contract nk'ibi ngibi. Nimba dufite contract turi abahanzi 15, nkeka ko hari abacika 10 bagera mu bihumbi 3 cyangwa 4 bari kuba wenda babayeho ibyumweru 2, kubera twe hari abari hanze bavuga ibyo bashatse, kuko bazi ko bari hanze bashaka gupfobya jenoside yakorewe abatutsi, ariko nyine bari hanze. Sinumva impamvu bataza ubanayipfobye hano. Impamvu ni iyi: abo turabakumira ahangaha, n'ubutaha uko Imana izagenda inshoboza nzagenda nkomeza gukora ibikorwa nk'ibi ngibi. ziruhukiye mu nzibutso dushaka uri hano hafi cyane y'ibiro by'akarere kugira ngo muze kubunamira nk'uko mwabitekereje. Nagira rero mu izina ryabo turi kumwe mbashimire byimazeyo umutima mwiza, urukundo mwatugaragarije, ariko noneho kuba dufite uturere 30 mu Rwanda mukaba mwahisemo akarere ka Rwamagana ni iby'agaciro kuri twebwe, ni iby'agaciro kubarokotse jenoside bo muri aka karere. Muri uyu murenge wa Kigabiro rero nk'uko twari twabiganiriyeho nabo mwari mwohereje kuganira natwe, ngira ngo mwabigenje neza kuko mwatumye n'ubundi dusanzwe dukorana ari madamu Vicky na madamu Diane mwazanye, n'ubundi dusanzwe tubana mu karere ka Rwamagana tunakorana muri byinshi, barabitumenyesheje, twumva ni igikorwa cyiza dukwiye kwishimira.
byari ukubaha ikaze rero no kubabwira yuko twishimiye yuko abanyamakuru namwe nk'abandi banyarwanda mwumva hari icyo mwakora, mwumva mwagira igikorwa cyo kunamira abazize jenoside, mwumva mwagira igikorwa cyo kuremera abarokotse jenoside, kwibuka ku nshuro ya 28 jenoside yakorewe abatutsi ndetse no gufata mu mugongo abayirokotse. Hanyuma nk'abafatanyabikorwa dusanzwe dukorana umunsi ku munsi, batugezaho icyo gitekerezo kandi tucyakira neza, twemeza kuza gufatanya kuri uyu munsi. Ngira ngo biri no muri gahunda nk'urugaga rw'abanyamuziki twihaye, muzi ko abahanzi bagize uruhare rukomeye cyane muri jenoside yakorewe abatutsi kubera ibihangano bakoze byimakaza amacakubiri, ari nabyo byatumye na jenoside yakorewe abatutsi igerwaho mu gihe cya vuba kubera bifashishije impano yabo mu kugeza ubwo butumwa ku banyarwanda. Rero dufite n'umukoro ukomeye cyane wo kugira ngo natwe nk'abahanzi bariho kuri iki gihe twagize amahirwe yo kugira leta, kugira ubuyobozi bwiza bwimakaza ubumwe bw'abanyarwanda kandi bushyira imbere gukorera hamwe, kugira ngo noneho natwe dukore ibihangano mu by'ukuri byimakaza ubumwe, ubupfura n'ubunyangamugayo. Rero niyo mpamvu turahanga kugira ngo tufate mu mugongo kandi twihanganisha abanyarwanda bose muri rusange, ariko by'umwihariko akarere ka Rwamagana turimo muri aka kanya. Rero no gushimira umutima mwagize wo kuzirikana cyane cyane abahuye na jenoside, mukavuga muti reka tugane hariya hasi bari tubafate mu mugongo twifatanye nabo. Mu magambo tujya dukunda kuvuga nk'abahagarariye abarokotse jenoside, tujya dushimira ihumure twahawe n'inkotanyi, ariko tukanashimira na nyuma yaho umuntu wese uvuga ngo komera, humura, turi kumwe, ntibizongera ukundi. Namwe ndumva mbashimiye muri urwo rwego, kuko ngifuni bagara ubucuti n'akarenge, kuba mwahagurutse byonyine mukava mu mirimo yanyu mufite itaboroheye ibari myinshi muri iyi si. Abantu ntibakicara hamwe, tuba twirukanka dushakisha amaramuko, ariko iyo ufashe umwanya ukavuga uti reka ibi mbe mbishyize ku ruhande, ukazirikana iki gikorwa nk'icyabazanye, ni ibintu byo kwishimira. Nkaba nashimira n'Imana yabashyizemo uwo mutima mwiza, mukabizirikana kandi mukemera kumvira ijwi ryayo. Imana ibaduhera umugisha, ibigega byanyu bihore bisendereye, kuko nzi neza ko atari amagambo gusa muri buvuge, hari n'ibindi bikorwa muri bukore. Si ukubashimira n'ibyo bintu, uwo mutima wonyine, icyo gitekerezo mwagize, urwo rukundo, Imana ikomeze irubagurire kandi baduhera umugisha. Ntabwo navuga byinshi, imvura igwa nisubira, harakabaho benshi nkamwe batugana, badukomeza, badufata mu mugongo bakatubwira ko turi kumwe. Ni ukuri Imana ibamera umugisha kandi mbivuze mbikuye ku mutima mu izina ry'abampagarariye. Murakoze cyane. Baganirije kampani kuri iki gikorwa kugira ngo gishyirwe mu bikorwa. Intore ndatabigwi mu mbonezamihigo. Nagejeje igitekerezo kuri kampani, numva nabo bari babifite mu migambi. Turibaza tuti twebwe nk'abahanzi umusanzu dushobora gutanga muri ibi bihe, batubona ku ma YouTube tuvuga abantu badukurikirana, ariko twagera muri ibi bihe ukabona turabuze. Ndababwira nti rero ndumva twakora ikintu kigendanye na gahunda ya leta, kigendanye n'abanyarwanda. Hari abantu bacitse ku icumu muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Niyo mpamvu ari kutubona hano, kandi ndashimira n'abahanzi nagejejeho gahunda yo kudufasha muri rusange, bakanyumva bihuse. Banyeretse ko abanyarwanda bafitanye n'ubufatanye habe muri sekiteri runaka.
ngubu wenda abavutse vuba kubyumva birabagora, ariko umuntu yabaga yizeye umutekano wenda wo mu mujyi, hari ubuyobozi, hari abo nshobora gusanga, hari kiliziya, hari ishuri, abantu bakumva bakwegeranira aho ngaho. Hari abahungiye hari mu bitaro bivanga n'abarwayi, bamwe baraharokokera ariko none hagwa benshi. Aho muri ishuri rya HVP Gatagara naho bahahungiye bari bizeye kurokoka, ariko barazaga mpaka no munsi y'ibitanda bakabakurayo. Hari abagiye bagwa rero umugenda hano muri aya mayira yose, abo ngabo bagiye baboneka, imibiri yaregeranijwe bashyingurwa ahangaha. Nkuko nababwiye rero umubare uhari nabagera kuri 876. Umurenge wa Kigabiro wonyene wo ufite n'inzibutso nyinshi, kuko ufite inzibutso 3 zose muri za zindi nyakubahwa meya tubwiye 11. Uyu murenge ufite inzibutso 3 mu tugari twawo 3 kuri 5. Murumva rero ko hano ntibyari byoroshye, habaye jenoside itoroshye, kandi abayobozi bari bahari ntacyo bafashije, ahubwo bafatanije nabo bajandarume kwica abatutsi, cyane cyane bavaga imihanda yose bavuga bati none nitugera mu mujyi baratuyoberwa, ariko basaga naho bashyizweho ikimenyetso ku buryo ntago bayoberanaga bagomba gupfa. Nguko rero amateka y'uru rwibutso nayo ngayo, nkuko tugenda tubyumva n'ahandi, nabo bishwe bazira karengane, barushye, kuko hari abaturutse za Munyaga bagwaha, hari abavuye imwurire bagwaha, hari abavuye ni Kayonza bagwa ahangaha. Ahangaha rero itariki yaho ngarukamwaka twibukiraho ni itariki ya 16 mu murenge wa Kigabiro, ubwo twibukira ahantu habiri, ariko turagerageza tukabihuza kuko bari itariki y'amateka kuhindura ntago biba byoroshye. Ubwo rero ahitwa mu bitare bya Rutondo tuhibukira mu gitondo, ahangaha tukayibukira mu masaha y'ikigoroba saa 8, kubera ko iyo tariki ya 16 ariyo yabaye karundura hano mu ishuri rya Saint Aloys, ariho hiciwe abatutsi benshi bari bahahungiye. Uretse umuntu umwe kuri iyo mva ijya kwirabura, niwe wavuye Izaza, niho yari yaguye. Umuryango wabaga i Kigali, ariko umubiri we babashije kubona Izaza, yimurirwa ahangaha ubwo twashyinguraga tumwegereza abandi. Amateka rero nayo ngayo asigaye, ngira ngo ubwo twashyiraho indabo tukunamira abatutsi baguye ahangaha, tunibuka muri rusange n'abandi bazize akarengane mu gihugu cyacu. Murakoze.
kuri Saint Aloys ruri munsi ya kiliziya, bavuye kunamira abacu bashyinguyemo, bavuye kunamira bashyiraho n'indabo, hanyuma bakaba bari baje no kugira ngo muri ibi bihe baremere abarokotse jenoside. Ntago ari abantu benshi babashije kuremera, ariko twavuze ngo dutoranyemo bake bahagarariye abandi mu barokotse jenoside bafite ubushobozi bukeya n'ibibazo bitandukanye, hanyuma baze babaremere. Ibyo rero batuzaniye ntago ari byinshi cyane bikabije ku buryo buri muntu wenda turi umuhe byinshi cyane, ariko igikomeye cyane tubashimira ni umutima bafite wo kuvuga ngo tujye kunamira, gushyira indabo ku rwibutso, tujye kunamira abatutsi baruhukiyemo hariya, tujye kureba bamwe mu barokotse, tugira icyo tubagenera. Bafite umutima mugari, ibyo bazanye byo wenda si byinshi cyane bikomeye, ariko umutima bazanye ni munini cyane, ni mugari, ni umutima wuzuyemo urukundo, wuzuyemo ibinezaneza, wuzuyemo umuco mwiza dusanga mu Abanyarwanda. Nagira ngo rero mbahe umwanya babasuhuze, kuko nabaje bafatanyije na bahanzi bacu, baje bafatanyije na kampani nahoze mvuga yitwa Dova, iyobowe n'umugabo w'umunyamahanga, ariko ni umunyamahanga igice kimwe, ikindi ni umunyarwanda, kuko afite n'umudamu w'umunyarwanda. Ubwo mu minsi mikeya muzumva avuga ikinyarwanda cyinshi wenda kurusha icyo ari buvuge. Rero tumuhe umwanya abasuhuze, ndagire n'ijambo rigufiya ababwira, hanyuma tuze no guha uhagarariye abahanzi n'abanyamuziki mu Rwanda umwanya nawe abaramutse, na presidente wa Ibuka nawe agira ubutumwa baha, tubashyikirize ibyo batugeneye, hanyuma nitumara kubibashyikiriza umwe muri mwebwe wenda aragira ubutumwa aza kubaha. Nyakubahwa umuyobozi, tubashimiye kongera kuduha ikaze muri aka karere ka Rwamagana, tukaba twaje gufatanya namwe ku mugongo, kandi kubakomeza. Numva ibintu byinshi cyane umugenzi wanjye yari yanabivuze. Ikindi turanabakunda cyane, ubushobozi bukeya tuhagize, uko yabivuze si byinshi cyane, ariko mu buriya bushobozi bukeya tuhagize n'urukundo, tukaba twagerageje gukora ibyo dushoboye, ariko hamwe n'Imana ndabizi ibyiza biri imbere. Ijambo rya nyuma ndavuga gusa turabakunda cyane, kandi mukomere. Murakoze cyane. Wo gutera urutambwe bakegera abarokotse jenoside, cyane cyane by'umwihariko nkababwira ngo turabashimira ko batekereje akarere kacu ka Rwamagana. Ntabwo ari twatera urutambwe ngo tujye kubashaka, nibo batekereje Rwamagana. Kuba rero mwaratekereje Rwamagana ni kimwe, yego nuko mwatekereza ahandi, ariko uyu munsi twe turabashimiye by'umwihariko ko mwatuzirikanye. Nkuko mubizi rero, jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994 yasize ingaruka nyinshi, harimo abakomeretse ku mubiri, ariko cyane cyane abakomeretse ku mutima. Abenshi turi kumwemo hano nibyo bikomere bafite, bakomeretse ku mutima. Hariho ababuze abana bari babafite, abandi babura imiryango, babura aho bashatse, babura aho bavutse. Ariko kubera leta nziza dufite y'ubumwe bw'Abanyarwanda, ihora iduhumuriza, nkuko ijambo ry'ihumura ryatugezeho bwa mbere, niyo serumu ya mbere twanyoye tukirokoka. Iryo humure rero namwe mwateye ikirenge muri kiryo humure twahawe n'inkotanyi ubwo zahagarikaga jenoside, zikongera zikatugarurira ubuzima. Ijambo humura, ijambo komera, tuje kubafata mu mugongo, mwakunze kurikoresha, turarishimye, kandi ndumva hari ikiro bitwongereyeho. Kubona hatekerezwa ababyeyi bagiye bafite ibikomere bitandukanye, ariko cyane cyane by'umutima, uko ibyo ku mubiri byo byagiye bivurwa bikanakira, ariko ibikomere byo ku mutima byo bigira ingaruka z'igihe kirekire. Ni nka ya nkovu ikira, ariko hagira akayitoneka ikongera igasubira inyuma. Kuba rero mwagize mutereka twongere twegera aba bantu, tubabwiye ngo nimukomere, mugakora iyi geste yo kubereka ko turi kumwe, ko muri kumwe nabo. Reka nongere mbibashimire by'umwihariko, nubwo mpagarariye Ibuka mu karere ka Rwamagana, ubu
tukaba turi mu murenge wa Muhazi, tuvuye muri Kigabiro buri twageze mu wundi murenge, turi mu murenge wa Muhazi. Ariko hirya no hino usanga abarokotse jenoside bagerageza kugenda biyubaka, ariko ikigorana cyane nuko kubaka umutima, kuko muri ibihe dusa naho dusubira inyuma, ukagira ngo ibyo twabonye 94 byabaye uyu munsi byagarutse tubirimo. Iyo humura rero, iyo komera tuba tuyikeneye, mukomerezaho, Imana ibagure, ikomeze bakoreshe n'ibirenze ibi, kandi ntekereza ko nkuko umugani wa turabashimiye cyane rero ibyo muvuga ngo muzanye bikeya, muzanye byinshi cyane, kuko muzanye ibintu byuzuye iyi nzu, ariko mufite wa mutima mubi nk'uwo twigeze kubona ntacyo byatumarira, ariko muje ubwanyu gusa n'ijambo ryiza no kutwereka ko mutwishimiye, nta n'igipesi muzanye twakwishima. None rero biriya muzanye ntabwo ari bikeya, ni byinshi cyane, kuko yenda no kubibona byatugoraga, turabona ari ibigega byinshi byuzuye. Murakoze rero cyane, ndumva ntabona simfite igipimo cyo gushimamo, ko navuze mbere ngo birandenze kubona abantu bicara bagatekereza, abandi batanabonye ariko kumva ko bahari bakabatekereza. Ibyo ni ibintu bikomeye cyane, tukaba tubashimiye. Ndabivuga hamwe na bagenzi banjye twazanye hano, mu izina ryabo turabashimiye, kuko utashimira yaba n'indashima yazafata nishimye. Turishimye rero cyane ko mutweretse ko tutari twenyine, niba twaranasigaye twenyine ariko twibwira, ariko noneho ntituri twenyine, turi kumwe n'abadakunda, turi kumwe n'abana, turi kumwe n'abakuze, dufite abatubwira ngo nkuri. Murakoze cyane, ndumva nta magambo menshi mfite yo kuvuga, ndabashimiye. Muraho neza, amazina yanjye nitwa Rwamagana, abenshi banzi ku izina Black, ndi umuhanzi w'umunyarwanda ukora injyana ya hip hop. Nababwira ngo mushikame, turi kumwe namwe, mwiharanwa n'agahinda. Si uyu munsi gusa, tuzakomeza tubasure, kandi ibyabaye ntibizasubira. Natwe nk'abahanzi dufite zimwe mu nshingano dufite zo kugira ngo duhindure urubyiruko rutazi ibyabaye, kuko hari urubyiruko muri iyi minsi baracyari bato, ntabwo bazi amateka, ya jenoside yakorewe Abatutsi. Hari abantu bakomeza gushaka kuzana muri twe cyangwa se mu rubyiruko, ariko tugomba kwiyamaganira kure. Murakoze cyane. Twebwe mwasize tukiri ibibondo, twarakuze ubu dufite abana, ikidutera agahinda iyo batubajije, iyo mwagiye turihangana tukabasobanurira, amarira akisuka. Ni umutima w'urugo kere. Nanjye ndi umwe muri ino timu yaje kwifatanya namwe, ngira ngo nk'uko tubivuze, ntabwo benshi bari bazi ko twakura, ababyeyi ntibari bazi ko mwaba mukiriho, ariko bamwe muri twebwe amashami yarashibutse, dufite abana kandi turimo kwibuka tuniyubaka, kandi jenoside ntizongere ukundi. Murakoze cyane. Nanjye banyita mu Mugwaneza Lambert, ariko nanjye nkaba ndi umuhanzi ukora injyana ya Kinyafurika cyangwa se twita Afrobeat, ndetse n'umudiho bita R&B, wenda utarakuriye, ariko ndi umuhanzi nyarwanda muri rusange, banze nka Social Mula. Nkaba naje nanjye kwifatanya namwe babyeyi. Iki gitekerezo cyavuye ku muhanzi mugenzi wanjye, kigera kuri benshi nabo bakorana. Twese rero turi benshi mu kazi dukora k'umuziki cyangwa se na industry muri rusange ya music. Nifuje kuza gushyigikira bagenzi banjye no kubahumuriza, mbabwira ngo ntabwo muri mwenyine. Mbifuriza amahoro y'Imana, kandi mukomeze mukomere. Ibyiza ndabizi neza ko
bihora biri imbere ndabifuriza ibyiza biri imbere. Murakoze cyane. Murakoze Imana w'umugisha. Nitwa Hahirwa Basenga Timote. Banzi ku izina rya Sky2 cyangwa se Sky2 Wabagaye. Ndi umwe mu bahanzi bakirimo barazamuka, nkaba mfite igitangazamakuru bita Wabagaye TV. Ndashimira AMAG THE BLACK wamuje na Dova Company Business Club, yavuze ngo reka nifatanye nayo muri urwo kugira ngo dukomeze dufate ku mugongo bamwe mu bacitse ku icumu cyangwa se mu bahuye n'ibibazo byabaye mu 1994 genocide. Ubwo niyo mpamvu nayo navuze ati rikaze mu rubyiruko rurimo rurazamuka, nkomeze nifatanye nabo. Ndabashimira mwese kuba muri hano. Witeka nakomeza abana natwe, gahunda ni yindi, reka tubeho twibuka ndetse tuniyubaka. Murakoze Imana w'umugisha. Murakoze cyane. Ugera ku 195, kawunga 150, isukari biro 75, isabune 30, ibasi nini imwe na litiro 45 z'amavuta. Ariko ikirenze kuri icyo tutabonera igiciro cyangwa tutabonera igipimo ni urukundo rugeretse hejuru y'ibyo ngibyo, kuko rwo ntitwarubonera igipimo cyangwa se ntitwarubonera ikiguzi. Ibyo rero biriya ni duto ariko bitwikiriwe n'urukundo rutabonerwa igipimo. Bose turabashimiye cyane mu izina ry'umurenge wa Kigabiro, turabashimiye cyane kandi mukecuru yari yabashimiye. Rero nanone uko bigabanyije buri muryango twavuze ngo reka dusaranganye muri wa mutima w'urukundo, twongere dusaranganye nubwo twavuze ngo ni duke turi busaranganye muri wa mutima w'urukundo. Nanone nkuko twaje dutwikiriwe n'umutima w'urukundo, twongere tubusaranganye muri wa mutima w'urukundo. Twavuze ngo buri muryango uraza kugenerwa ibiro 13 by'umuceri, kawunga ibiro 10, isukari ibiro 5, isabune 2, imiti 2 ya miremire minini, ibasi nini imwe, hanyuma n'amavuta litiro 3 bigeretseho na rwa rukundo nanone tutaribonera igipimo. Rero nyakubahwa umuyobozi w'akarere, ngira ngo hari sinzi ukuntu turi bubigenze, niba tuzajya dufata icyiciro kimwe kikajya hari wenda buri muntu tukamuhereza ibyo biri mu ibafu, hanyuma wenda agafata n'agafoto, cyangwa se niba twaza umuntu twamuhije tukaza gufatira agafoto rusange hanze. Sinzi ukuntu turi bubigenze, mwamfasha wenda uko twabigenza. kugira ngo uwabibahera hariya se ubwo bafite ibase buri muntu bakabishyira mu ibase akabihagarara iruhande tugafatira hari ifoto tugasoza. Twagira ngo tuyobowe n'umuyobozi w'akarere tugaruke imbere hariya, hanyuma n'uyoboye timu aze kudufasha gukora igikorwa cyo gushyikiriza mu gikorwa cyo kuza kwifatanya n'aba bantu bacitse ku icumu. Ndashimira abanyamakuru bose bitabiriye kino gikorwa, ndashimira na Dova Business Company yadufashije kugira ngo habe transport na biriya bintu mwabonye byaremewe abantu, ariko igitekerezo ni njye wakizanye. Ni kuki wahisemo akarere ka Rwamagana uyu murenge? Nabaye Rwamagana igihe kinini cyane nkiri muto, ngira ngo hagiye haba kwibuka inshuro nyinshi bitandukanye n'ahandi hantu nabaye, kuko uzabaze na ba Bruce Melody twabaye n'ahangaha, nahabaye mpakorera. Nyine navuga ko ariho hantu nzi ubuzima bugendanye, kuko nahabaye nakundaga kuba mu kwa gatatu mu kwa kane, urumva ko kwibuka byajyaga bigera ndinaha kandi nkitabira ibiganiro. So nza kubona nyine hari abantu benshi, si hano honyine, hari n'ahandi uburasirazuba bwose twagiye tubuzenguruka tujya kuganiriza abantu bacitse ku icumu. Rero nimba narabonye
chance yo gusinya contract wenda nini, numvaga ntagomba kwibagirwa handi navuye, ngomba kwegera ba bantu twaganirizaga tugakomeza tukabaganiriza, ariko noneho turi team nini, ikindi tukagira n'ikintu twabagenera. Hari ibyo wafashishije abantu nabonye ntabwo ari bicya ku muhanzi umwe nubwo twabarekeje twese, ariko ubanza atari twese twakugobotse nubwo ufite na company mukorana. Ariko off mic wahoze umbwira uti nanasabye company yuko bankate ku mushahara wanjye ku mafaranga ngomba guhembwa kugira ngo ibi bintu biboneke. Nibyo? Umushahara wagabanyuka. Erega iyo turi kuririmba cyangwa batubona ku ma social media gutya, nibo batuma nyine natwe dusinya izo contract. Ariko se nimba uyisinya ukabona amafaranga, nta bantu bababaye. Noneho mu bihe nk'ibi ugasanga arakuna abahanzi batabyitabira, kumva babaye tereriyo kandi aribo twari dukeneye. Noneho ahubwo muri ibi bihe ndashimira Lucky Nzeyimana, nabonye nawe yarajyanye n'abahanzi ku Gisozi ku Rwibutso. Nkashimira na Dova Company n'abandi bantu bazagira uwo mutima. Kwibuka ni iminsi 100 ntago birangiye, n'abandi bafite uwo mutima bakomeza. Njya mbona abahanzi benshi basinya ama contract, ariko ntago nigeze mbona umuhanzi ushobora guproposa company yasinye contract nk'ibi ngibi. Nimba dufite contract turi abahanzi 15, nkeka ko hari abacika 10 bagera mu bihumbi 3 cyangwa 4 bari kuba wenda babayeho ibyumweru 2 kubera twe. Ariko turaje tugiye kuri social media turavuze tout simplement, turarangije turagiye noneho duteguye igitaramo, dusabye babantu ngo bitabira ibitaramo, ariko wenda baburaye kameme nawe ntago wakitabira. Ntago mvuze iby'inzara, hari za mitiweli ngira ngo urabizi, uze kubaza abantu nagiye nishyura za mitiweli. Ngewe rero umutima n'umutima wanjye ku giti cyanjye, ariko nshishikariza n'abandi bantu haba bafite ama companies, haba abahanzi, twumve ko ibi u Rwanda ruba rugezemo ari ibyacu twese muri rusange. Yego wenda ngiye nanasoza ibyanjye. Abangaba nabarokotse jenoside yakorewe abatutsi hano mu Rwanda, hano hanze umurindi w'abayihakana ukomeje kuba mwinshi ku mbuga nkoranyambaga. Rimwe na rimwe batanaturusha n'abafollowers, rimwe na rimwe batanakurusha abafollowers, batanarusha n'abandi ba star cyangwa byamamare abafollowers cyangwa subscribers. Uruhare rwacu rw'urubyiruko rwakabaye uruhe mu guhangana n'abangaba bagipfobya jenoside yakorewe abatutsi, mu guhangana n'abangaba bapfobya amateka y'u Rwanda, no guhangana by'umwihariko no kugira ngo tugaragaze ukuri aho kuri kuruta gukomeza kumva biriya wenda bimwe byinshi bari ari n'ibinyoma. Biri ukubiri. Hari abari hanze bavuga ibyo bashatse kuko bazi ko bari hanze bashaka gupfobya jenoside yakorewe abatutsi, ariko nyine bari hanze. Sinumva impamvu bataza banayipfobye hano. Impamvu ni iyi, abo turabakumira ahangaha cyane cyane. Ndabibwira n'urubyiruko, ntitukazajye tuba ngo dushukwe n'ubusabusa ngo tujye gukora ibikorwa ntakorwa, dukora ishyano. Nimba twavuye ku Rwibutso batweretse ahantu hakinguye imibiri y'abatutsi 800, can you imagine? Ahantu hamwe umuntu wifuza ko byongera, uwo muntu kweri wamwumva gute? Ikindi aho ni hamwe. Aha kabiri, ibyo rero tubamwariza nibyo byibi. Urubyiruko twariyubatse, abo bari bazi ko bagize incike, bagize abapfakazi, babuze abana babo. Urubyiruko duhari ku bwabo kugira ngo tubabe hafi, tubafashe, tubaganirize, tubereke ko batasigaye ari bonyine. Rero navuga ko abo bantu bashaka gupfobya jenoside yakorewe abatutsi bajye kwipfobereza hirya. Ikindi nk'abantu bari mu Rwanda, ngira ngo murabibona iterambere, ukuntu twaje mu mutekano, twaje mu mahoro,
twaje mwabonye ibiro twakiriwemo. Kera bagiraga amarangamuntu ariho amoko, ubu twese bakubwiye ngo kuramo amarangamuntu twese hari ubwoko wabonaho. Icyo ni cyerekana ko abanyarwanda twabaye umwe. So rero tukomeje kuri uwo mujyo nk'urubyiruko, u Rwanda rwatera imbere kandi muri rusange. Uruhare rw'umuhanzi n'ibyamamare muri rusange ruraburuhe? Uruhare ariko buri kintu cyose kigira itangiriro. Ndatangiye, hari n'abatangiye wenda mbere yanjye. Sinkubwiye ngo ririmba nabyo kandi why not taririmba, ariko menya amateka y'igihugu. Ngira ngo new generation iyi minsi n'abana bari mu myaka 22 21 bo iyo bumvishe kwibuka bajya mu nzu bakaryama bagashyiramo ekuteri bagashyira kuri iTunes bakumva indirimbo, ariko ntago bamenya ukuntu ibintu byagenze. Ari nayo mpamvu nshimira Lucky kuba yaratangiye gufata abahanzi bakiri bato agatangira kugenda kubesobanurira amateka, bakabasobanurira bakamenya. Rero nanjye nk'ibyo mba nabonye mba nzagenda nkabyigisha abazankomokaho, inshuti. So amateka ntagagomba gusibangana. Nuko igikorwa gikoze bwa mbere birakomeza cyangwa cy'uyu mwaka kirarangiye se uyu mwaka utaha bizakomeza? Tubwira. Biterwa n'ubushobozi ufite. Ubu nari kuva hano n'ejo nkajyana Huye, nava Huye nkajyana, ariko nigeze kugikora Huye naho. Ari umuntu twubakiye inzu twaremewe, ngira ngo abanyamakuru bamwe twarajyanye, ngira ngo Jaras arabizi. Hari n'abandi bahanzi twajyanye nari G n'abandi. Ni ukuvuga ngo njyewe kindimo nta muntu kimfosingamo. Igihe igihugu kigezemo uko kigiye niko tujyana. So rero n'ubutaha uko Imana izagenda inshoboza nzagenda nkomeza gukora ibikorwa nk'ibi ngibi. Ngo yuko turimo kugana ku musozo, abasitari benshi mu Rwanda bo dufite muri iyi minsi, iyo tugeze muri ibi bihe akenshi bagaragaza yuko bameze nk'abatereye iyo. Nta mpungenge ufite ku rubyiruko dufite kuri uyu munsi ndetse bikwikiwe n'izi social media uko turimo kugenda tuzikoreshwa, ubona ko ari byo birimo gutuma dufite ukuntu twihugiyeho kuruta uko twasobanukirwa n'aya mateka y'ibihe turimo? Ntago nanjye mbabona cyane nk'ukuntu nari nsanzwe mbabona ku ma platforms agiye atandukanye, ariko ngira ngo kubibona byatangiye. Nabonye abahanzi bagezweho cyane n'aha batangiye gusura urwibutso, nanjye urambona bizagenda biza. Hari ukuntu twumvaga wenda twebwe bimeze kubera ko rega imbuga nkoranyambaga twebwe tuzimenye ejo bundi. Mbere ntabyo twari tuzi, twarigendaga tugacana radio tukumva amateka, tukumva ubuhamya, tukarekeraho. Nta hantu wagombaga gupostinga, nta interview wagombaga gukora, iyo wafashaga nta wabimenyaga wenda nawe ngo akurebereho. Byari ibyo, ariko uko biri kugenda biza, imbuga nkoranyambaga ziza, biri kugenda bihindura isura, ngira ngo urabibona. Hanyuma Amaji, njye ikibazo mfite uyu munsi nyuma y'ikino gikorwa kibaye kandi cyari Kigali, hanatanzwe byinshi, habonerwa ubutumwa bwinshi ndetse tunareba byinshi. Guhera uyu munsi indi experience ugize ku mateka twari dufite cyangwa se ku mateka twagize ni yihe, cyangwa se hiyongere iki kuri wowe kubw'igikorwa kinini? Nishimye kuko ngira ngo nkanjye brand ambassador wa WADUHA Business Company tujya kwinjira, ngira ngo uko mwabonye abamama bari bameze, uko dutashye mu maso physically nimba mwarebye ntago ariko bari bameze. Umumama wari wifashe kwitama yitangitama, ubonye ko tashye, ubona ko afite icyizere cy'ejo hazaza, agifite abantu bamuri hafi, agifite abantu bamutekerezaho. Mu gihe yari mu nzu yicaye wenyine avuga ati ese buracya bimeze bite, ariko uko atashye ngira ngo murabyiboneye. So abahanzi bagiye rero bajya mu mpande zigiye zitandukanye nabo bagakora ibintu nk'ibi, abamama bakongera kumwenyura bakishima rwose. Amaji dusoza usa n'utanga ubutumwa ku rubyiruko ahanini
dushingiye ku bahanzi nyarwanda bamenyekanye mbese uburyo bakwitwara muri bagenzi babo basa naho batamenyekanye cyangwa se bari rubanda rusanzwe abantu basanzwe mbese ubaho ubutumwa wenda byibuze bwabahwitura uburyo bazajya bitwara muri ibi bihe tugezemo. Ikintu nababwira nabanza nkababwira nti mwamenye ese u Rwanda mwamenyekaniyemo rwatangiye kuba u Rwanda gute? Hari ibihe rwaciyemo urumva buriya ndakubwira ko muri jenoside yakorewe abatutsi ntago habuze abahanzi b'abana bapfiriyemo impano zabo zitarajya ahagaragara. So nimba wowe waramenyekanye tukagera mu bihe wenda byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 kuki iyo tugeze muri ibyo bihe wowe ubura wiheza kubera iki? Nimba rega nta n'ubushobozi ubu se abahanzi bose twazanye hari amafaranga batanze kuba appearance kuhagera ukagaragaza ko nawe uri kumwe nabo, iyo ni nayo nkunga irenze kuba watanga amafaranga uryama iwanyu. So rero nababwira tumenye ko u Rwanda rufite ababyeyi bahuye n'amateka akomeye mabi, bahuye n'ishyano tutifuza ko rizongera kuba, kandi byose kugira ngo bitazongera biri mu maboko yacu nk'urubyiruko. Murakoze cyane. Sawa sawa.